umunsi wa kane waremewe kubaho iteka imana yashyize ibitekerezo by'igihe cy'iteka mu mutima w'umuntu umubwiriza igice cya gatatu umurongo wa cumi na rimwe ntabwo imana ari kurema ikiremwa gihambaye nk'umuntu ikiremereye kurama umunsi umwe gusa oya ntibishoboka umuntu yaremewe kubaho iteka ntabwo kubaho bigarukira kuri ubu buzima ubuzima hano ku isi ni nk'imyitozo y'abakinnyi bitegura kwerekana igitaramo uzamara igihe kinini hakurya y'urupfu mu buzima bw'iteka kuruta igihe uzamara hano ku isi hano ku isi ni mu rwambariro ni nko mu ishuri ry'ikiburamwaka aho witoreza kuzabaho mu bugingo bw'iteka ni imyitozo ibanziriza umukino nyakuri ni ukwishyushya imbere y'amasiganwa nyirizina ubu buzima ni umwiteguro w'ubugingo bw'iteka n'ubumurame uzamara imyaka ijana hano ku isi ariko uzamara imyaka itabarika mu bugingo buhoraho iminsi yawe hano ku isi ni nk'igihe cyo guhumbya nk'uko umuhanga umwe witwa thomas Brown abivuga kuko ubundi waremewe kubaho iteka bibiri iravuga ngo imana yashyize ibitekerezo by'igihe cy'iteka mu mutima w'umuntu muri wowe harimo icyifuzo waremanywe cyo gushaka kubaho iteka ibyo biterwa n'uko imana yakuremye mu ishusho yayo ngo nawe uzabe witeka nubwo tubizi neza ko amaherezo buri muntu ashyira agapfa urupfu iyo ruje twumva ari ishyano tugushije kandi ndetse ari nk'akarengane impamvu twumva twagombye kubaho ubudapfa ni uko imana yashyize mu mitekerereze yacu bene icyo cyifuzo hari umunsi umutima wawe uzahagarara gutera ibyo bizaba ari iherezo ry'ubuzima bw'umubiri n'igihe cyari hano ku isi ariko ntabwo ibyoabe bizaba birangiriye aho umubiri wawe ni ubuturo bw'igihe gito bw'umwuka wawe bibiliya ivuga ko uyu mubiri ari ihema ariko umubiri wawe witeka bibiliya ikawita inzu bibiliya ivuga ko igihe iri hema dutuyemo ari wo mubiri wacu hano ku isi n'irisenywa imana izaba idufitiye inzu mu ijuru yo guturamo inzu yatwubakiye y'ubwayo inzu itazashira yo mu ijuru ubuzima bwa hano mu isi butanga ibintu byinshi byo guhitamo ubuzima bwiteka bwo butanga ibintu bibiri gusa ijuru cyangwa umuriro uburyo ubana n'imana hano ku isi nibwo buzaguhesha uko uzabana nayo mu bugingo buhoraho niba gukunda no kwizera umwana w'imana yisukurisito uzaba wihesheje ubutumire bwo kuzabana nawe mu buzima bwiteka ariko niba urukundo rwe imbabazi n'agakiza uzamara ubuzima bwiteka kure y'imana lewisi yaravuze ngo hariho ubwoko bubiri bw'abantu ababwira imana ngo byose bi ushaka nabi imana ibwira ngo ubwo ariko ubyifuza ngaho byose yuko ushaka ikibabaje ni uko hari benshi bazabaho ubuzima bw'iteka badafite imana kuko bakiri hano ku isi bahisemo kubaho badafite imana iyo umaze gusobanukirwa neza ko ubuzima burenze ibyo tubona hano ku isi ukumva neza ko kubaho ku isi ari umwiteguro w'ubuzima bw'iteka nibwo uzatangira kubaho uburyo butandukanye n'ubw'umenyereye icyo gihe uzatangira kubaho utumbiriye ubuzima bw'iteka kandi ibyo bizahindura uburyo ubona imibanire yawe n'umuntu uwo ari we wese buri murimo ukora n'ibyo unyuramo byose uzajya kubona usanga ibikorwa byinshi imigambi ndetse n'ibibazo wajyaga uha agaciro byahindutse ubusa nta gaciro ndetse rwose bidakwiye no kugutesha umwanya uko ugenda urushaho kwegera imana niko ibintu byose bihinduka bito cyane iyo ubaho utumbira ubuzima bw'iteka ibyo uha agaciro nabyo birahinduka umutungo wawe n'igihe cyawe utangira kubikoresha mu buryo bufite ubwenge uha agaciro kanini imibanire yawe n'imico y'umutima kuruta kumenyekana kurundanya ubutunzi kugera kuri byinshi cyangwa kwinezeza ibyo ushyira imbere birahinduka kugendana n'ibigezweho gushiturwa n'ibiharawe cyangwa ibyo abandi bashindukira ntibiba bikigutwara umutima paul yaravuze ngo ibyo najyaga agaciro kanini ubu mbibara nk'imburamumaro kubera ibyo christian yankoreye niba igihe uzamara hano ku isi aribwo buzima nakugira inama yo kwihutira kuburyo bigishoboka icyo gihe waba ufite uburenganzira bwo kwirengagiza imico myiza n'ubunyangamugayo nta n'impamvu yaba iriho yo guhangayikishwa n'ingaruka z'ibyo ukora waba ufite umudendezo wo kwiberaho uri nyamwigendaho kuko ibikorwa byawe nta ngaruka byazakugiraho mu gihe kizaza ariko kandi ibi byo bihindura byose urupfu ntabwo ari iryo herezo ry'ubuzima bwawe ntabwo urupfu ari iryo herezo ry'urugendo rw'ubuzima bwawe ahubwo n'irembo rikwinjiza mu buzima bwiteka niyo mpamvu buri kintu cyose ukora ukiri hano ku isi ikizagira ingaruka mu bugingo bw'iteka buri kintu ukora ukiri hano mu isi ni nko gucuranga umuryango ukazirangira mu buzima bw'iteka ikintu cyangiza ubuzima bwa benshi muri iki gihe ni ugutekereza ibya hafi biboneka gusa kugira ngo ukoreshe ubuzima bwawe neza ni ngombwa gutumbira ubuzima bw'iteka mu bitekerezo byawe kandi ukabika mu mutima wawe ibanga ry’agaciro kabwo ubuzima burenze cyane ibyo tubonesha amaso hano none ibyo tubona none ni agace gato cyane igihe cy'iteka ni igice kinini gihishe tudashobora kubonesha amaso ese bizaba bimeze bite igihe tuzaba tugeze mu buzima bw'iteka turi hamwe n'imana tuvugishije ukuri ntabwo ubwenge bwacu bufite ubushobozi bwo gusingira ubwiza n'ubunini bw'ijuru ni nk'umuntu wagerageza gusobanurira urushishi uburyo interineti ikora byaba ari ugutigihe nta magambo dufite ashobora kuvuga mu buryo busobanutse iby'ubuzima bw'iteka bibiri iravuga avuga ngo iby'amaso atigeze kubona iby'amatwi atigeze kumva umutima w'umuntu utigeze utekereza ni ibintu by'igitangaza imana yabikiye abayikunda ariko imana yagiye duhakurunguruka tukabonaho agace uko bizamera mu buzima bwiteka tuzi ko ubu imana irimo kuduteguriraho tuzaba mu tuzabona tuzabonana nabo twakundaga bapfuye bizera tuzaba tutakibona imiruho n'imibabaro tuzahemberwa ubudahemuka twagendeyemo ku isi kandi tuzahabwa gukorera imana tubinezerewe ntabwo tuzaba turyamye ku bicu bidutembereza mu kirere ducuranga inanga imitwe yacira abagirana ahubwo kizaba ari igihe cyo kubana n'imana ubudatandukana kandi nayo ikatwishimira ubuziraherezo umunsi umwe tuzumva ahesa atubwira ngo ni muze mwe bw'aho yahaye umugisha muragubwa ubwami bwabatunganirijwe uhereye ku kuremwa ku isi rewisi yashushanyije neza ubuzima bw'iteka ku rupapuro rwa nyuma rwa koloni kosi ofu nari amateka ya nari inkuru z'abana ziri mu bitabo birindwi aho agira ati twe aho n'inkuru zose zirangirira ariko kuri bo inkuru nyakuri yari igitangira ubuzima bwabo muri iyi si bwari nk'igifuniko cyangwa urupapuro rwa mbere rw'igitabo ubu noneho bari batangiye umutwe wa mbere w'igitabo cy'iyo nkuru y'igitangaza inkuru itari yarigeze isomwa n'umuntu n'umwe ku isi inkuru izakomeza iteka ryose kandi buri gice kikagenda kiruta iki kibanziriza kuba cyiza imana ifite umugambi ku buzima bwawe hano ku isi ariko byose ntibirangirira hano umugambi wayo urenze kure cyane imyaka mirongo uzamara hano ku isi ibyo imana yatubikiye biruta cyane umugisha w'igihe gito ni umugisha urenze ubuzima bwa hano isi bibi rero ngo imigambi y'uwiteka ikomera iteka ryose ibyo yibwira mu mutima we bihoraho ibihe byose abantu benshi bibuka ko hariho ubugingo buhoraho iyo baherekeje abapfuye ariko n'ubwo nabwo akenshi aba ari ibitekerezo bidafite ireme aba ari imitekerereze y'amarangamutima bishingiye ku butamenya wenda wibwira ko byaba ari ikimenyetso cy'uburwayi bwo mu mutwe guhora utekereza urupfu ariko mu by'ukuri ni urupfu kubaho wirengagiza ko urupfu ruriho kandi ntawe rutageraho umuntu w'umupfu niwe wabaho atiteguye ibyo twese tuzi ko amaherezo bizatugeraho niyo mpamvu ari ngombwa gutekereza kurushaho ku buzima bw'iteka aho kubwirengagiza Amezi icyenda wamaze mu nda y'umubyeyi wawe ntabwo yari intego yihariye yari integuza y'ubuzima bwawe bw'uyu munsi ni nako ubu buzima ari integuza y'ubuzima buzaza niba ufite imibanire myiza n'imana ku bwa Yesu jesucristo nta mpamvu yo kubaho utinya urupfu ni umuryango utwinjiza mu buzima bw'iteka urufuro ruzashyira iherezo ku mibereho yawe hano ku isi ariko ntabwo ruzaba rushyize iherezo kuri wowe ubwawe aho ku iherezo ry'ubuzima bwawe urufuro uzaba umunsi wo kuvuka kwawe uzajya wibuka mu buzima bwiteka bibiri bivuga neza ngo iyi si si iyo buturo bwacu ahubwo dutegereje umudugudu uhoraho tuzaturamo mu ijoro tugereranyije n'igihe tuzamara mu buzima buhoraho igihe tumara hano ku isi ni nk'umwanya wo guhumbya ariko ingaruka z'abwo zizahoraho iteka. ibyo dukora muri ubu buzima nibyo bizagena uko tuzamera mu buzima buzaza twagombye guhora tuzirikana ko igihe cyose turi iwacu mu mubiri tuba dutuye kure y'umwami wacu mu gihe cyashize hari imvugo yari hanze yabwiraga abantu ngo buri munsi ujye uwufata nk'umunsi wa mbere w'imibereho yawe iri imbere ariko urebye neza byaba byiza kurutaho ubayeho buri munsi nk'aho ariwo munsi wawe wa nyuma ku isi matiyu ari yaravuze ngo umurimo w'ingenzi wa buri munsi wagombye kuba kwitegura umunsi wacu wa nyuma ku isi umunsi wa kane gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye ingingo yo kuzirikana ubuzima bwacu burenze ibyo tubonesha amaso umurongo wo gufata mu mutwe iyi si ishirana no kwifuza kwayo ariko nukora ibyo imana ishaka uzahoraho iteka ryose yohana wa mbere igice cya kabiri umurongo wa cumi na karindwi ikibazo cyo gutekerezaho ubwo umaze gusobanukirwa ko waremewe kubaho iteka tekereza ikintu kimwe wajya gukora wari ukwiye guhita ureka kandi utekereze n'ikindi utajyaga ukora ukwiye gutangira gukora uyu munsi